muraho neza nkuko bisanzwe nitwa Deskwende y'umugabo uyu munsi kabisa ngiye kubereka umwana ufite imana idasanzwe yo kuvuga umuvugo. Uyu munsi wa none namusuye mu marushanwa kabisa, mugiye kubikurikira live, namwe mujye muri comment mumbwire murabibona ute. Okay, tayari. Muraho umuvugo amahoro mwese ndabasuhuje, ingarutse none ngariye inganzo, ingariye inama ngariye byose, ngo dusangire ibyo FPR yatugejejeho, umuturage ku isonga, umuyobozi impindura amatwara. Banyakubaha abayobozi muraha, namwe baturage muteraniye ahangaha, nimunyemerere mu mwanya dusangire ibyo FPR yatugejejeho, umuturage ku isonga, umuyobozi impindura amatwara. Ndashimira ifura y'u Rwanda Paul Kagame, yararebye ati umuturage ku isonga, n'umuyobozi impindura amatwara. Nyakubahwa Perezida wacu w'u Rwanda, waduhaye byinshi kandi byiza, abana twese turiga, abahungu n'abakobwa, n'avangura riri mu gihugu cyacu, umutekano mu gihugu ni wose, ibyo tubikesha we Nyakubahwa Paul Kagame. Umwandi wacu waraciwe, isuku iwacu iri ku isonga, nta munyarwanda ukiryama muri nyakatsi, ni kuri matera Rwanda fomu. Nta munyarwanda ugitaha muri nyakatsi, ibati iwacu riraganje, gira inka munyarwanda iri ku isonga. Umunyarwanda wese ibisabo n'ibicuba birabogaboga, amata ntarya ava ku ruhimbi, bayobozi beza si ukubeshya mwazigi. Nyakubahwa Perezida wacu w'u Rwanda, gira amatsiko y'icyo ngiye kukubwira, igahorana u Rwanda n'abanyarwanda. Abasaza urabahasaza neza, ababyeyi barabyara ukabahemba. Nta munyarwanda ukirwara ngo arembere mu rugo, mituweli iwacu iri ku isonga, by'umwihariko mu murenge wacu wa Nyabimata, mu karere ka Nyaruguru, bayobozi beza si ukubeshya mwazigi. Bwaki iwacu yarahaciwe, uturima tw'igikoni kuri buri munyarwanda turi ku isonga. Waduhaye imihanda myiza, amavuriro n'amashuri hafi, byose nitrebye. Ninde udakunda Paul Kagame? Niyo avanze ingabo mureba, izarasanaga zigasangira. Niyahagaritse jenoside amaraso ameneka mu Rwanda, hari undi wari kubishobora uretse abantwari yabyiyemeje. N'indi myaka azatuyobora, n'indi zaza azatuyobora. Ndabwira mwese muraha, bameya n'abagitifu n'izindi nzego z'ubuyobozi, muri abayobozi impindura amatwara pe. Cyari umuturage yashakaga umuyobozi bukira atamubonye, umuyobozi yashaka umuturage bukira atamubonye, ariko ubu byarakemutse, duhurira mu nteko y'abaturage tukavugana ibyubaka igihugu. Nta muturage udafite ikayi y'imihigo, kandi iyo mihigo turayigura pe. By'umwihariko mu murenge wacu wa Nyabimata, nta muturage ufite ubwiherero budakurungi. Bayobozi beza babampereye amashyi n'impundu. Bayobozi beza muragahora ku isonga, mwaradusobanuriye. Yo ariko mana, indabona umunsi urangiye, indabona ikirere cyishimye, reka subike asa n'usoje, nzagaruka subukure. Yari umuto mu bato, yari umusizi usiga abandi bagasigara basiganuza, yari uwa Nyakubahwa Paul Kagame yahawe uburenganzira bwo kwiga, yakuriye mu kagari ka Kabere, mu murenge wa Nyabimata, mu karere ka Nyaruguru, mu ntara y'Amajyepfo, ariwe Impano Assumpta. Murakoze. 3, 2, 1, 3